Ibihe byiza kuri wowe wakoze subscribe, kandi nawe utarayikanda ukaba ugiye kuyikora. Amahoro n'imigisha bituruka ku Mana bibane nawe. Ngira ngo si ukibona uyu mugabo uhise wibaza icyo tugiye kuvugaho, gusa hari ibintu byinshi ushobora kuba utari uzi cyangwa ushobora kuba warahishwe ku rupfu rw'uyu mugabo ariwe witwa Karasira Aimable cyangwa Professor Nigga. Hari abakomeje gukomeza kuzamura ibihuha cyangwa kuzamura umwuka utari mwiza bababwira inkuru zitari zo, ariko ndaje aha ngaha ngo mbagezeho inkuru nziza, inkuru apana nziza, inkuru y'ukuri kandi ya nyayo ivuga kuri uyu mugabo Karasira Aimable. Nyuze gato mu biri kuvugwa n'abantu, abantu bakomeje kuzamura umwuka utari mwiza bavuga ko Karasira Aimable yaba yishwe. Abantu bakomeje kuvuga ibi ngibi ni abantu badakunda igihugu cyangwa ni abantu bafite gushaka kurema umwuka utari mwiza mu Banyarwanda. Nk'urugero twatanga nk'uwitwa Badrama, ngira ngo hari videwo ze zagiye zigaragara ku mbuga nkoranyambaga, Badrama ari gukoresha amagambo atari meza asebya igihugu ndetse anavuga ibindi bintu bitari byiza ku bayobozi bacu b'igihugu. Ndagira ngo mbabwire ko izo videwo zose n'izindi nkuru muri kugenda mubona zivugwa n'abandi bantu, ndagira ngo mbabwire ko izo zose ari ibinyoma. Ndagira ngo mwese mwari mubizi ko uyu Professor Nigga nyuma y'ibyamubayeho, ngira ngo mwari mubizi ko ari kubana n'uburwayi bwo mu mutwe, yari afite ikibazo cyo mu mutwe, ari naho havuye kuba yarafashe imiti myinshi irengeje ubukana ko yari asanzwe afata, bikaza kurangira bitagenze neza, bikarangira yitabye Imana. Hari abakomeje kuzamura ibibazo bavuga bati: "Se ni gute umuntu waburaga amasaha make ngo asohoke cyangwa umuntu wari ugejeje igihe cyo gufungurwa aribwo yibutse gufata imiti myinshi irenze kuyo yafataga?" Ibi ngibi mureke tubihuze namwe mwumve iyi scenario, muraza gusanga ari byo. Ibi ngibi bishobora kuba byatewe n'uko, ngira ngo murabizi ko abantu bafite ikibazo cyo mu mutwe bakora ibintu byinshi kandi bahubaguritse. Ashobora kuba yatekereje ko igihe cye cyo gusohoka kigeze, akavuga ati: "Okay, ubwo igihe cyanjye cyo gusohoka kigeze, ndakeka n'igihe cyo kuba ino miti nyifatiye rimwe aribyo bishobora guhita bituma nkira nkaza meze neza." Ibi ni kuri côté yanjye, ndatekereza ko aricyo gishobora kuba cyabiteye, nubwo ntabizi neza, tutaramenya icyabiteye cya nyacyo, gusa nituza kukimenya byuzuye turaza kubibabwira gatanu kuri gatanu. Wowe komeza ugume aha ngaha, ukande subscribe, urasharinga ino video, mu kanya kari imbere turabagezaho amakuru ya nyayo noneho ahamye agaragaza icyo Professor Nigga yazize. Dusubire muri video z'ubutaha, ciao ciao.